Wamubonye? Namubonye. Namwibutse. Niwe nshaka. Uri kumva sasa igiciro tuvugana. Bita gahunda imeze. Gahunda ni gahunda. Urumva uri tayari? Ubu ngubu rero uyu munsi uramukorwa ndamushaka. Bose twatwibye. Ndamushaka deja saa 12 cyangwa saa 11. Ahubwo nyeka iyo foto. Ndi kumuyoboka neza. Uyu mukobwa. Wamubonye? Namubonye. Namwibutse. Niwe nshaka. Uri kumva sasa igiciro tuvugana. Uramubona cyangwa ntabwo umubona? Namubonye, ahubwo amafaranga arahari. Ukeneye angaho? Amafaranga make kuri njye ni 70. 70 aho ngaho naho ndi bujye munsi yayo. 70. Yes. Uciriye make. Ntacyo tugende ndaguhisha. Nditeguye cyane. Uramubona? Umva twanatinze ahubwo. Gahunda ni gahunda. Bibaye byiza twakavuze twakomeje akazi. Okay, ntacyo twagiye.
Barabuze. ahubwo se shingiro ibyo bikora Ibi ntabiri inzu yakora. Wa mukozi wanga nuko yari yakiye. Bateka mbe mukora. birashoboka Abo se abo. yenda hari Ije mu nzu se. ego ya nta kibazo atakiguma Urabona ari ikirere cyahindutse. Gusa nk'atari njye warujije kureba. oya niwe nari nje kureba ahubwo nuko mbonye ubuzima uretse ko nari kureba nanjye niyo mpamvu ndatekereza Bakunda gusiga. Ejo muzahinduka. Nanjye nicyo wemeye. Barahenze. ako ntabwo ari cyane Acha kukugurira noneho akisumbuye turakaze bivuze neza ahubwo icyemezo kimubwira ko polisi koretse polisi cyishyuye ibintu bikomeye nanjye niyo mpamvu ndatekereza bakunda guseka ejo muzahinduka nanjye nicyo wemeye barahenze ako ntabwo ari cyane acha kukugurira noneho akisumbuye turakaze bivuze neza ahubwo icyemezo kimubwira ko Niko byumva utabyogeje uri mu biki kandi uhagaze ahangaha nta kintu wakoze mvuge na bya bindi ndavuze ngo uzi gucunga ugeze kure nira amatora uza kuyisohora uyanike ureba wayitoheje mamushenzi ibi ngibi njya simbishaka ni inkorwa yawe ahubwo manzika njembe oya nta kibazo zikomera ubwiye atatagira ariko ntarengere wayesoho ndavuze ngo mbare kabiri warangije koza ibijombo mbare kabiri wasohoye amatora ya wayanditse uranyumva nawe ntabwo uri kunyumva mbaye mukobwa humuka suru aho uvuka unama nawe muzongere iranshinga kujya kubaza amahera kiracyahagaze ntabwo wari wakoropa ahangaha wari ugiye gukoropa waruntu we hari icyo mpfana nawe ku buryo ushaka